Niko n'ubundi akibaza umpamagariye ikigo, uburyo umpamagaye igitaraganya, amaguru ntayakoze hasi. Niko hanze unashyire ahubwo hanze umbwire izo nkuru ntazitegereje rwose. Rero reka mubwire muhungu wanjye. Inkuru rero ni ngombwa kuzivuga. Arakunda inkuru. Abasha none se ntuzivuga ni umuco nyarwanda. Maze kwemera cyane ko umaze iminsi waranyiriyeho neza neza, warankatiye nawe. Ntabwo ari uko kwiryaho joma, subiza se wowe umuntu arikaraga bikanga. Ese kuba gusa utanakingira no kubera ikimana? Oya, ariko buriya nanjye niyo mpamvu navuze ati nigirangira nabashe kamita yitanga. Ushaka kuzagenda womereza wabaye nawe nk'amahembe y'imbwa. Aya wakina ntabwo aragenda nk'amahembe y'imbwa, ahubwo wenda ni nk'ay'inka. Igihe wazagenda ugahera. Ntabinkunga ubundi nka nyambo. None se man bro, yo ubu rero reka mubwire. Ese man, umuntu ufite agahinda ntabwo yatangiye. Ngaho se tuza nkubwire kandi bo. Tuzi nyine, vuga vuba. Njyewe naramuvugishije, maze kumuvugisha mpita mubwira ati rero uzansure. Umukobwa nawe ahita aterera hejuru ati se byari ahubwo ngo nze nonaha? Ndavuga ati reka reka sigaho. Wari ndavuga ati no noneho papa ahita avunaga amaguru neza. Mbega amahirwe ugize kubizi aho urwara nawe uko uhazi, urabura kuhivuza ahubwo ukiyahura. Umva se, njye nagize gutya nigira uwadanje nigira ibiki, njya kuri telefone ndabwebwebwe, urumva. Narakubwiye n'uwo mutwe wawe rega. Aha, hanyuma ngo nizere ko noneho bwa bunebwe bwawe n'ubu bwawe wabisize hasi, wagiye kwemeza gukora icyo gikorwa wabisize hasi. Nabishyize hasi kandi njye nk'umubwira ko meze nabi, njye mfite ubwoba, nshaka no kwigendera nkava aha ngaha. Ubundi akana kakiza umubwira uti Yego. nzakubera isayo mbere ngo uburyo unyivuruguta. Aha, uwo ni uwa mbere. Wamwumvishe? Aha. Uri kubyumva neza? Nzamuteye isesemi nicyo kibazo nanone. Ube yicuza. Azakwitaruka. Niba gukunda. Ariko nta Niba wamubwira n'ikibazo. ngo uri ihene. Nzakubera ingurube. Yahita akubwira ati nakemera nkariye. Ingurube, nzakubera isayo imbere ngo Ah, nako. ngo nakamenya kandi. Aka kabiri noneho uhita umubwira ati chérie, ndagukunda, sinahagarika kugukunda kuko ngomba kukubera inyangamugayo. Uri kubyumva? Aha. Noneho ubundi wakintu tubwira ati chérie, ndagukunda rwose, ndifuza ko twajya no kuruhuka. Ayiwe! Reka reka. Amfasha kigori, ni ibyo ngibyo wakintu. Epwa, ntabwo ibyo nabikora. Ubwo wahise ambwira ngo tujye mu buriri. Niyo mahirwe yawe rero, ugahita ufatiraho rero. Amba we, nkajya mu buriri bwawe nye. Noneho ko ngako numva akana yagaye. Babu we. Njye se najya mu buriri? Njye najya mu buriri? Njye najya mu buriri? Ukagera ukakica. Abantu wakintu. uri ufite ubwenge. Nose urabona yararishe unikoreye. Hakumara uzi ko ushobora guhita Uhita na umubwira ati umutwe wagira ngo ni inkoro y'inka, urumva? Na si inkoro ntugirya, si inkozi wakintu ukuntu iryoha. Umutwe umeze nk'inkoro y'inka. Ubwo se navuze ko umeze nk'icebe n'ubundi bikagira inzira. Byose ni amahitamo yawe. Hanyuma rero kwigisha. nkamubwira nyine umva. Ahubwo se umva nkubwire. Ariko uri kunyigisha imico mibi, ibintu byo mu gitanda wapi. Ambwiye ngo tujye mu buriri, ntabwo nabikora. Ahubwo si uko utaza Ubwo nyine akagusanga. nkubaze, wamubwiraga ngo aze hano ni mu kiliziya, yaraje muri nibature, nicyo kintu nibaza. Mbese njye nabishakaga cyangwa nabishakaga kugira ngo njye mu Kuri buriri? uyu munwa ngo ubivuge, ahubwo akizi ihita unamufata gutya wakintu umubwira ati Ariko mwana, uzi ko ndimo nagira ngo niwe umfashe. Uko uri imbwa rwose, uri imbwa. Komandinga. Singututse murase ibyubahiro. Ubwo urakamwana. Ntaye umva nyine bro, reka ngenda atansanga hano, ariko ikintu Ubwo kimwe akizi. akizi ugerageze birangirire mu gitanda wowe. Ni mu- Ntagiye mwana. Umva se man, umva ariko se man, buriya byari ngombwa ko ujya uguma aha ngaha? Oya, naba ndi kukuvundira sha. Muragiye kuguma ase man, mwajya umva se basi ni muhuru uhita undabura wenda nshaka ahantu mba nkwepeye. Ndabigenza gute mwana yanjye? Yewe, yewe, yewe. Bimeze ute se? Karibu. Kazi. Muri cyiza. Urakoze. Uzambere isayi. Mubere ingurube njye mwiboroguta. Sibyo? Continue. Sibyo ni ibiki? Ubundi ufite ikihe kibazo? Urarwaye? Ubumbuye ku gati. Ushatse kuvuga ko nteye nk'icupa ricuritse. Uranutse. Reka nze ngiye nkwakire uhita utaha. Mpite naha? Uhita utaha. Aka kanya? Mpite naha? Nese ubundi se wansuye se? Urananembereza mu nzu yanyu. Ngiye reka nze ngiye nkwakire uhita utaha ngewe. Ibintu nanabirambiwe ngewe. Ntera ubwoba ngewe. Ngiye reka nze nkwakire utahe. Nahe? Utahe. Aka kanya? Reka nze nkwereke ngewe. Ntabwo nataha. Ukamuzanira amazi yo kunywa. Utayanywa nawe uyareka. Nta mazi nshaka. Fata ibyo ufata cyangwa uyareke. Ngewe uzi ko ngewe. Urakoze. Gusa unsubije. Muri se wanditse ukitahira. Si wansuye si wasohoye. Ahubwo umva se. Tugende nyine ujye kunyereka no mu cyumba. Reka. Mu cyumba ngiye njyanamo nawe mu cyumba. Aho ngaho se wicaye. Harimo harakujya. Wicariye ibisohosi cyangwa ibishimari. Mu cyumba. Niba uteganya no guhaguruka, ubyibagirwe. Reka. Uhaguruka utaha. Ninjya mu cyumba wageze ubanza. Akira amazi. Nta mazi nshaka. Kanyimwe. Reka tujye mu cyumba ndarushye. Ndende rwose. Tujye mu cyumba. Ndarushye. Nese undi waryamye aha ngaha ni waharyama. Reka nze rero, reka nze tujyeyo. Reka nze tujyeyo. Ndaje tujyeyo. Ndaje. Akubura ntabwo agiye kunshinga. Reka nze nkwereke. Yesu! Halo. Fisi we. Sha wamemukiye naye nakubwiye ngo hagume uranga. Ndimo kuvuga cyane ko nari. None wa mukobwa ni shitani neza. Ubu ndamucitse ngeze hanze ndigendeye musize mu nzu wenyine. Uzi ibintu arimo arikora ngo tujye mu buriri. Ngenda mucitse ndagiye. Ahubwo reka ngende atansanga hanze. Ntabwo wabinkora.